Swag on the beat, on the beat, on the beat. Nibyo mwigishije afata ibyo sibyo ari umwana wese unyigisha afatira ibiryo besha waturutse turutse sha terura ibyo biryo, terura ibyo biryo, terura birushye n'iwaje bambaye n'imbwa yanjye, terura sikumenye uturutse hasi hasi, kuramo inkweto. Babarira bose. Uturutse he? Hari. Hariya se hari inzira hari? Nindi hano. Wari uri ahangaha kwande? Nasimbutse. Wasimbutse uraza ujya ku biryo, niwe nari mbyaruriye. Ariko ninkozemo rimwe. Ibyo rimwe rimwe niwe natekeye. Babarira bose, rimwe niryo nari nkozemo. Ubwo n'uruki inzara igiye kubica mukajya muza mwinjira mu masahani y'abantu. Kuramo ibyo ufite byose, kuramo izo nkweto weho, kuramo ibyo ufite byose. Babarira bose. Kuramo ibyo ufite byose we. Oh, kuramo byose ufite mu mufuka, kuramo. Nta kindi kintu kirimo. Kuramo. Nta kindi rwose. Kuramo ibyo ufite byose we, kumenyera. Nta kintu kirimo. Kuramo we. Ntabwo ari iyanjye. Zana n'ibyo ufite byose. Iyo ni igisambo we, urarwanya hanyuma iwanyu ni hehe? Iwacu. Ibi biryo uriyoza agaciro kabyo? Ni inzara nari mfite. Ikibazo cy'inzara ninjye uvura inzara? Hano ni kwa muganga w'inzara? Mbabarira, ntabwo nzagaruka. Ibyo kumbwira ngo mbabarira, mubabarire se ibiryo byanjye biragaruka? Nakoze muri rimwe ni ukuri rwose do. Iryo rimwe wakoze murashaka kuryishyura gute? Ndakubyinira. Oya, cara hasi. Nambyinira iki? Uretse kwanza, uretse umo ngaho, umo ngaho, banze nzana inkoni yanjye hano, bajura kubera ko ndabamenyera abantu nk'aba ngaba. Cara aho ngaho, ejo mwaraje mumenera ikirahure cy'imodoka none. Ntabwo ari Oya, banza. Ntabwo ari ubwa mbere. Banza, ni ubwa mbere. Ahandi usanzwe ugenda ni he? Usanzwe umenyereye kugenda ukarya ibiryo by'abantu? Oya, ni uko nta hantu tukibona akazi. Nta hantu mukibona akazi? None se ubonye akazi ari ukuza kurya ibiryo byanjye? Ni inzara yarinyishe rwose, ni ukuri. Ntituzuhera ku nyama n'ifi. Mbabarira, ntabwo nzagaruka. Ufite amafaranga yo kubyishyura? None se urabonye ari 2000? Nako ni 4. Okay, genda gukubita inkoni bihwaniremo. Bingahe bose? Ndagukubita inkoni 6000. Ese waba ugiye kunyica bose? Ibyo gupfa ntabwo bindeba kuko nanjye urabunyirije. Mbabarira basi, niyo telefone byose ndabiguha. Telefone nta yanjye mfite. Kuki utagiye kuyitanga muri resitora ngo baguhe ibiryo? Ni satani yanyoheje. Satani, satani niwe wakubwiye ngo uzundire ibiryo? Satani yaguterura gusimbutsa urupangu? Narinde hano mu gipangu. Wazanywe nawe we Wineza baya hano, ibi yaciye hehe? Yasimbutse igipangu. Yasimbutse umureba uramworera? Nabona ari my boss. Mujye murekura imbwa, dore abangaba nibo batumazeho ibintu. Basi mbabarira. Baya hano, ba hano utamenera imeza, siga ibyo bikweto aho ngaho, ndashaka gutoroka. Siga ibyo bikweto aho. Ngo twumvikane, abona ko hano nturanye n'abantu, ndagukubita utavuga ucecetse. Inkoni 6000 byuzure nguhe ibyawe, ngo ufungure 5. Basi bye. Nta bintu by'impuhwe, ni inkoni 5000. Eshatu, eshatu. Mbo reka nkugerere mu, ndagukubita inkoni 30, inkoni 30 uzibara, ubwo ngubwo zirangira uhaguruka ugenda. Nta kibazo rwose. Ese ubundi uba ufite indangamuntu? Ntayo mfite. Yagiye he? Simbizi. Ubundi iki kintu wahamagara polisi ikagitwara. Oya, polisi boss irimo hano. W'inkora ariko si unyandure zikaba. Reba, irimo boss, do ni ukuri irimo. Nikiba ni bya bintu byamenyeye kwiba. Do iyi foto isa n'iyi. Aha ngaha nari nyiri umwana boss. Ukiri umwana, wize kwiba ukiri umwana? Oya. Ubyibye ukuze. Ariko nakozemo rimwe. Nta bintu by'impuhwe rero, kubera ko mwebwe mwazamenyera abantu, ni inkoni 5000. Rimwe boss. Umva, nta bintu by'impuhwe. Reba hasi, reba hasi. Eshanu, Reba eshanu. hasi, reba hasi. Bo nujya uvuga ntabwo ndazibara. Mwe mwarame mwe kujya mwiba abantu, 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 mwe kujya mwiba abantu. Mwarame we, uri gusakuriza abaturanyi b'ahangaha. We mwaramenyeye abantu, murabarembe. Oya, uri kunyanduza we. Mbabarira. Gahaguruka, haguruka, fata ibikweto byawe vuba vuba, gira vuba. Fata ibikweto byawe, gira vuba, gira, fata ibikweto byawe, wihuta mbona urega ibikweto byawe. Fata vuba, fata vuba, go, go. Yo yo, uyu ni umuhungu wanyu Rukuji, abenshi bazi Rukundo. Rukuji nabyo nta ribi. Ubu nanjye ninjiye mu ruganda rwa comedy. Ndashimira abantu twabanye na n'ubu tugikomezanyije, bakomeje kumba hafi bakora subscribe. N'abandi mukore subscribe kugira ngo mukomeze mubone ibyo dukora. Thank you so much.